Inshuti bakunzi ba radio televiziyo ijwi ry'ibiyaga bigari ndabaramukije. Uyu munsi turi ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa kabiri 2024. Mfite umushyitsi nabasezeranyije ari we Bwana Abdallah Bicahaga. Turaganira mu kiganiro kitari kirekire cyane, ariko kandi nk'uko nabibasezeranyije hari ingingo ari buvugeho akazisesengura, akadufasha twese kuzumva neza kuko abimenyereye. Biri mu ngingo zijyanye n'amakuru cyangwa amateka y'igihugu cyacu nyakuri. Muvandimwe Abdallah Bicahaga, ndakuramukije. Muraho muraho, amahoro. Ndabasuhuze nawe, ndabaramutsa kandi ndabaramutsa n'abakurikira ijwi ry'ibiyaga bigari bose. Nizeye ko turi bugirane ikiganiro cyiza. Imana idufashe. Imana iradufasha kandi turayizeye. Ubushize twaganiriye ku ngingo cyane cyane kwa ari ukugira ngo tumenyane, abakurikira radiyo yacu bamenye ko Abdallah Bicahaga atangiye kujya aduha ibiganiro ku mateka y'igihugu cyacu, ibiganiro mu gusesengura ibihabera muri iki gihe. Kandi muri iki gihe hari byinshi bihabera, hari mu mateka y'igihugu, ariko hari n'ibiba ku mipaka y'ibihugu bimwe na bimwe duturanye. Wenda uyu munsi by'imipaka turabireka turebe ibibera mu Rwanda. Muri iyi minsi rero ndumva nari nabikubwiye ko tushobora kuganira ku ngingo ya demokarasi mu gihugu cyacu. Turabizi twese ko u Rwanda atari igihugu umuntu yavuga ngo ni demokratike nk'uko babivuga mu Gifaransa. Ntabwo igihugu cyacu kirangwa na demokarasi, ariko abatubanjirije bagerageje kuyiharanira, barayirwanira, ndetse rubanda yemeza ko igihugu cyacu kigiye kuyoborwa na demokarasi muri repubulika iganje guhera muri 1961. Ibyo biri mu mateka akomeye cyane. Ejo bundi rero hari umuvandimwe witwa Jean Paul Turayishimye wabaye nk'uteshuka, ariko ntabwo tugomba gutera abandi amabuye. Uko yabivuze niko abyumva, cyangwa se twamwumvise nabi. Ndetse numvise ikiganiro yatanze muri iki gitondo avuga ko azabigarukaho agakora ibiganiro na bagenzi be. Yavuze ko ibyerekeye amateka ya demokarasi tuvuga ko yaje mu Rwanda muri 1961, ko we atabyemera, ko adashobora no kubikozwa rwose, ko adashobora kubyemera. Nongere mvuge ko ni uburenganzira bwe, ariko amateka ni amateka. Nkaba rero nagira ngo wowe Bicahaga umenyereye gusesengura iyo ngingo, amateka ya demokarasi, amateka y'igihugu cyacu muri rusange, ukigisha n'abanyarwanda kubahana, ukabigisha kubaha amateka. Ibyo Jean Paul Turayishimye yavuze wabitekereje ko iki wowe ku giti cyawe? Murakoze. Njyewe buriya Jean Paul ibyo yavuze nagira uburyo mufata cyangwa se mubyagenga bitewe n'undamutse nsobanukiwe n'impamvu yabivuze. Kuko mu kuba ko atemera demokarasi, sinzi niba ariyo mu Rwanda yiba cyangwa ririya, byaterwa n'impamvu ariko ikurikije nanone impamvu yabivuze nibyo bitera ikibazo. Ariko ashatse kuvuga ko mu Rwanda cyangwa se no muri Afurika nta demokarasi hari, byo nakwemeranya nawe, kuko nyine ntago mu by'ukuri demokarasi yari nk'ubungubu biba bigaragara. Ariko muri kiriya gihe muri 1962 mu by'ukuri demokarasi iyo abanyarwanda barayiharaniye kandi bayigezeho. Kiriya gihe rero ni uyu munsi mu by'ukuri abanyarwanda tugomba kwibuka kandi w'ukuri, kuko bwo habaye demokarasi kandi isesuye. Kubera kuko ni demokarasi yagizwemo n'uruhare na Loni, niyo yari ihagarariye ayo matora, ku buryo nta bwikanyize bwari buhabaye, nta gitugu cyahabaye, nta n'ubwo kandi habayeho kwiba amajwi nk'uko biba dusanzwe tubimenyera mu bantu mu matora.
rero nge mbona ko demokarasi mu byukuri uya musi tugomba kuwizeza nk'abanyarwanda kuko niwo twaboneyeho demokarasi kandi koko iba isesuye ku buryo twizera ko ibyavuyemo ari byo abaturage koko bahisemo kuko urebye igisobanuro cya demokarasi ni igisobanuro cya demokarasi uko giteye kugeza ubu ngubu wabona ko demokarasi idahari ukurikije igisobanuro cya demokarasi ariko icyo gihe igisobanuro cya demokarasi cyari cyuzuye neza neza kubera kuko demokarasi ivuze ubutegetsi bw'abaturage bushyirwaho n'abaturage bugakuruho n'abaturage ibyo rero nicyo byabaye icyo gihe abaturage bakuyeho ingoma ya cyami bashyiraho repubulika icyo gihe rero kandi aba babikora ku buryo nta mariganya yabayemo rero iya yo yari demokarasi nyayo rero kugira ngo Jean Paul mbashe kugira uko mufata kundi doho birasaba ko menya demokarasi atemera ni mu buryo ki ni mu buryo iriho muri iki gihe cyangwa niyabaye muri icyo gihe doho ni icyo gihe ni ibyabaye muri icyo gihe iyo ntekereje rero wenda impamvu yabuze kuko yarabikwiye kuri Kayibanda bavuga ko yaramaze kuvuga disikuru avuga ko kuri uwo munsi ku itariki ya 28 z'ukwa mbere aribwo bamutoreye kuyobora ishyaka rya LDU Rwanda nziza rya Muzehe nyakwigendera Twagiramungu Faustin bo ukurikije ngibyo mbese mpita nsanga wenda ko yaba yarabivuze wenda mu buryo bwo kutemera iyo tariki by'umwihariko nk'itariki ariko aramutse atari ibyo akaba ari ukutemera demokarasi ko iri mu Rwanda cyangwa se muri Afurika bwo ntabwo hari mu Rwanda uyu munsi biragaragara kuko amashyaka barayaniga ntabwo bayandika gutora ni igisa ariko nabwo kugira ngo n'iryo kinamico barikore ni ukubera nyine ko icyo kintu cyabayeho cy'uko abanyarwanda bemeye demokarasi kuko ibyo byose nubwo bayiba amajwi nubwo donc bashyiraho komisiyo zabo nk'ishyaka rimwe akaba ryo ricunga komisiyo y'amatora ku buryo nta wundi muntu watsinda ayo matora atari bo ariko nyine n'iryo kinamico riba ryabayeho kugira ngo rero bashyire iryo kinamico ni ukubera nyine igikorwa cyabaye kuri uwo munsi nicyo gituma nyine bashyiraho ayo macinga iyo biba bitarabaye ubu ngubu haba hari ubwami buganje ariko baraniwe gushyiraho ubwami buganje kubera ko nyine habayeho icyo kintu cy'uko abanyarwanda bahisemo kuyoborwa mu buryo buri bwa demokarasi bagakuraho ingoma ya cyami bagashyiraho repubulika njye rero nuko numva nabyumva ariko ubwo we rero wenda nari nashatse no kumuhamagara ariko ntabwo byankundiye kuko hari ikiganiro yanyihishijeho washyiraho na nimero za telefone ntabwo rero njye byankundiye ko zinjira muri telefone bo ariko numvaga hari ibyo ngomba kumubaza mu by'ukuri niba ari ukutemera itariki nk'itariki ya kiriya gihe cyangwa se niba ari ukutemera demokarasi muri rusange nk'uko tuzi nyine demokarasi muri Afurika n'ubundi itubahirizwa hafi y'ibihugu byose biri muri Afurika cyane cyane by'umwihariko mu gihugu cyacu cy'u Rwanda nk'uko bivuze koko nk'uko bivuze ashobora kuba yaratekerezaga perezida Kayibanda kuko yatangiye kuvuga ibyo nyine ko adashobora na rimwe kwibuka iyo tariki y'ishyirwaho rya demokarasi yashaka kuvuga ibyo mu Rwanda mu by'ukuri ntabwo ahakana ko demokarasi ishoboka kuko atuye muri Leta Zunze za Amerika kandi azi ko kiriya gihugu kirimo demokarasi arabyemera ni ukuvuga ko yashaka kuvuga ko we ikimuteye impungenge ari iriya tariki kuko ari tariki ituma abanyarwanda bibuka Kayibanda na bagenzi be mu by'ukuri kuko uyu munsi atangira ikiganiro cye mu gitondo yavuze yabaye nk'uvuga ko na revolution atayemera kubera ibyo byose nyine nabyo ni uburenganzira bwe ariko rero icyabaye mu gihugu ntigishobora kuzasubirwaho kandi iriya revolusiyo muri 59 na nyuma yaho na demokarasi ntibishobora gusubizwa inyuma ntibishoboka reka wenda avuge aho ngaho gato yaramutse ari uko yabyumvishe rero namubaza byinshi namubaza uko abona ingoma ya cyami
uko yategetse koko niba nawe yemera nkuko FPL bivuga ko ari bwo hari ho ngo ubwisanzure muri donc kuko ari bwo abantu ngo ngo abanyarwanda bari bafite ubumwe njya numva na na ministri ngo babeshyira ngo n'ubumwe kandi ari uwa bamwe avuga ko ngo u Rwanda ngo mbere ya colonisation y'abazungu avuga ko ngo abanyarwanda bari bamwe ngo bari bunze ubumwe ariko najya kureba wajya kwitegereza amateka y'u Rwanda ugasanga koko iyo tugiye kureba amateka y'u Rwanda dusanga ko iki gihugu kirajya gucyu Rwanda abantu bakigezemo bwa mbere ari abatwa bagezemo mu kinyejana cya karindwi hanyuma abahutu bagakurikiraho mu kinyejana cya cyenda bakaba ko n'abatutsi bashobora kuba barakigezemo nabwo mu kinyejana cya cumi na kimwe ariko hagati aho ngaho mu kinyejana cya cumi na gatanu hakaza abandi bantu b'abanyiginya ubu ni bwoko bw'abatutsi ariko bw'abanyiginya noneho akaba ari bwo bwaje rero bukaza bugasanga mu by'ukuri hariho izindi mpugu zifite abami b'abahutu bakaza bakazica bakabica abami bagera kuri cumi n'icyenda bakaza ndetse iyo tukomeje gutyo dushobora kubara ubungubu ko bamaze kurenga makumyabiri ushyizemo na Bahabyarimana ukabifata nk'abami kuko nabo bari abakuru b'ibihugu ndetse ukaza no mu Burundi bakica bandadaye ibyo byose bibara ko ni umugambi wa kandi ibyo bakoraga iwacu n'ibyo bakoraga mu Burundi noneho rero njye nkamubaza niba ibijyanye na shiku ibiboko yaba yumva ari ibintu byari bikwiriye kandi ko koko abahutu bagombaga kwemera bagaguma kuguma muri icyo gitugu cyangwa se muri iyo shiku cyangwa se muri iyo boko batipa kuri iyo ngoyi doko namubaza niba akibishyigikiye ubwo yambwira ko uko abyumva nibwo nagira uko noneho nganira nawe kugira ngo tubashe mu by'ukuri guhuza ariko urebye ntago yasesenguye neza ariko mu by'ukuri urebye ibyabaye muri 59 ni ibintu byari ngombwa kubera kuko byari bikwiye niyo Bizimana ari kuvuga ngo rubanda nyamwinshi umva avuga ngo rubanda nyamwinshi rubanda mwinshi ashaka kuvuga ko mbese ari ikintu kitari cyabaye kitabaye cyiza ariko mu by'ukuri bari bakandamijwe kandi nyine ari rubanda nyamwinshi ari nayo mpamvu n'abajya bajajinga bavuga ngo ntabwo bagomba gushyiraho ishyaka ngo ryite parimi hutu niba abari bakandamijwe ari abahutu yagomba gushyiraho ishyaka ribareba biyumvamo kugira ngo nyine bitabire iryo shyaka bamenye n'icyo rigamije kubera kuko ryari rije nyine kubarengera ntago ronge mibona mu ikosa yenda amakosa yaba mu bwo wenda yaba yaritwaye mu butegetsi nyuma ariko ntago icyo gihe mbona ari ibintu byari ngombwa kandi byari bikwiye kugira ngo mu by'ukuri ashyireho iryo shyaka ryita ryo kimwe n'ubundi ko n'abandi bashyaka bayise bashyize amashyaka bakayita ukundi za profesoma n'andi mashyaka amazina yuko agenda bagiye bayavuga cyangwa se ko tuyazi rero mu mbonize kuko abari bakandamijwe bari abahutu kuba yari kwita ishyaka rye kuriya akaryita parimi hutu ntabwo nge mbona ko ari ikibazo kuko n'ubundi abari bakandamijwe bari abahutu kandi nabo uyu munsi mu Rwanda kubera ko bavuga ko abakoreye jenoside ari abatutsi uyu munsi hariho imiryango nyine y'abatutsi bonyine hatagera nko mu hutu ubwo rero kandi we nubwo yashyizeho iryo shyaka ntabwo yakumiye aba batutsi kuko hari abatutsi barijemo kandi ryitwa gutyo ryitwa parimi hutu kubera ko n'ubundi nyine muri kamere muntu habamo ukuri ntabwo bivuze ko nubwo ubwami bwari buhari kandi bwari ubwami buyobowe n'abatutsi ariko hari abatutsi bari batari batashyigikiraga ubwami hari abatutsi batashyigikiraga icyo gitugu batashyigikiraga ibyo bihugu batashyigikiraga icyo gikoroni donc icyo byose rero hari abatutsi mu by'ukuri bemeye kujoninga Kayibanda kandi ari abatutsi bemera kujya muri parimi hutu kandi ari abatutsi bishobora kuba batarabaye benshi ariko babayeho ubwo rero ntekereza ko dukurikije ibyabaye mbere uriya munsi wari ngombwa
kandi nkuko nabivuze kuba bwabyo warabye ari amatora yahagariwe na Roni ni ibigaragaza ko abaturage koko bahisemo uko neza kandi mu bwisanzure kuko ntago habayeho kwiba amajwi nk'uyu munsi tubona ko abaperezida bajyaho cyangwa se nk'agama ajyaho atatowe mu by'ukuri ahubwo ari uko bamwibiye amajwi cyangwa se n'abamutoye bamutoye ku gitugu murakoze murakoze cyane kandi birumvikana ahubwo hari n'ibindi byinshi biba biri mu magambo akoreshwa bitewe n'ukuntu ishyaka rya FPR ryagiye ryubaka ibinyoma buhoro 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 ariko na mbere ya FPR hari abari no mu Rwanda bakomeje kujya babififika babyambika umwambaro utari uwabyo amateka bakayahindagura tujya tuvuze revolution hari bamwe bumva ngo ni revolution ngo ni ugutwika amazu ntabwo ari byo njyewe nk'iwacu muri Cyangugu Kinyaga ntabwo bigeze batwika amazu muri 59 habaye impinduka abantu barabihagurukira bavuga bati natwe tugiye kuba abantu ndakubwira ko muri MDR Parmehutu y'iwacu harimo batutsi benshi ndetse n'uwari uyoboye jeunesse y'aba Parmehutu hari iwacu mu gace nge nari ntuyemo yari umututsi yari umumilito ukomeye cyane wa Parmehutu malheureusement aza kwimuka i Kigali muri 1994 kubera ko yari umututsi aricwa na famiye ariko yari Parmehutu muri 1994 burya imitwe y'abantu yari yaraturubuye abantu bakica gusa no kuba ko mu by'ukuri bamwishe kubera ko ari umututsi ntabwo bamwishe ko hari nubwo hari umwana we wari waragiye mu nkotanyi avuye mu iseminari ari umufaratiri wambaye ikanzu rwose ajya mu nkotanyi noneho abaturage baravuga bati umwana we yabaye inkotanyi ariko rero hari benshi abatutsi benshi bari muri Parmehutu rwose ntabwo Kayibanda yigeze avuga ngo ishyaka ryanjye ni iry'abahutu ako kantu yagashyizeho ka hutu kugira ngo abone amajwi y'abahutu hende umuntu yavuga ati hari abo byahutaje ariko kwari ukugira ngo abone amajwi igihe cy'amatora ndetse niho yaciriye kuri aporosoma kuko mbere aporosoma niyo yari izwi cyane noneho avuze ati ni MDR Parmehutu abahutu benshi baravuga bati uriya ashobora kutuvana mu buja koko abandi babisobanukirwaga neza baguma muri aporosoma abandi hari n'abahutu bari muri runari ndetse na secretary general wa runari ari we Rukeba bavuga ko yari umuhutu nawe ni uwiriya hafi ndetse yo kwa nyakwigendera Faustin Twagiramungu Rukeba yari umuhutu ntawavuga ngo hari umurongo ngo abahutu bari mu ishyakiri abatutsi bari muri riya ni ikinyoma rwose revolution yarabaye revolution rero nayo ni ukuvuga iki ni impinduka ituma abapyinagajwe bahaguruka nabo bakavuga bati reka duhumeke tubaye abantu kandi niko byagenze rero abari baraciwe mu mashuri kubera ko amashuri amwe n'amwe bari barayazitiye ari igice cy'abanyarwanda bamwe na bamwe cyane cyane amashuri y'abana b'indatwa nyine b'abatutsi icyo gihe ibyo byose byarahagaze abana b'abahutu batangira kwiga nagira ngo nkubwire ko mbere ya 59 ugereranyije imibare dufite kandi yari imibare ofisiyeli yo muri statistike z'ababirigi niyo bayoboraga igihugu cyacu n'ibwami bari bazizi kuko nabo bari bafitemo uruhare wasangaga muri ecole primaire abahutu ari benshi gato ariko byatangira kujya muri secondaire bigacurama byose bigacurama noneho bakaba bake cyane abagiye muri secondaire bakaba batutsi ariko nabwo ni amateka ntabwo agomba gutuma dufata imipanga ngo dutemane tugomba kubyemera ko ari uko byari bimeze ariko muzehe ambasaderi donc nagira nkubwira ko nayo amashuri abahutu baje kujyamo bayigiyemo nyuma donc hari imyaka yabayeho ya mbere donc amashuri abatutsi bari 100% nta muhutu n'umwe yarimo
hanyuma uko myaka yagiye yiyongera nibwo ushobora gusanga noneho hari abahutu barimo kuyajyamo nabwo ukabona ari imibare mikeya uko ugereranije n'abatutsi kandi nyine aribyo bajya baseka Habyarimana ngo yashyizeho iringaniza ngira iringaniza rya Habyarimana abonye ari ryari ngombwa kuko byari ikintu cyatumaga buri bwoko nyine bwose bugera mu mashuri kubera kuko mu by'ukuri iyo urebye mu icyo gihe cya cyami ukareba uburyo ki nyine iteka ryari ryaraciwe n'ubu nahoze numva ikiganiro cya Padri Farnatusi avuga ko muri iyo myaka n'abanyeshuri bigaga nabo nk'abigaga seminari hari urwego batageragamo ntabwo bigaga seminari ngo bagere muri urwo rwego kuba abapadiri bashobora kwiga seminari ntoya ariko inkuru ntibayige aho ubwo nyine aho bagiye baduhorerwa gatoya doko yavuze avuga amateka y'umusenyeri witwa nde uriya musenyeri nyine nibagize izina rye doko avuga amacakubi yazanye ya doko yazanye abogamira ku batutsi cyane avuga ko batutsi rero bagomba kwiga abahutu batagomba kwiga none uwitwa Monseigneur Classe doko avuga ko batagomba kwiga ndetse ngo hakabaho n'igihe ahubwo noneho biba bavuze bati noneho nubwo bari mu ishuri ariko igihe kimwe bajya mu mirimo ikomeye abatutsi babona umwanya wo kwiga ibijyanye no gutegeka ibyo byose rero ni ibintu byabaye icyo gihe kandi abatutsi bari ku butegetsi babishyigikiye kuvuga ko iyo barimo kwiregura ba Bizimana bavuga ko ngo ibyo ari ibyazanywe ngo n'abazungu bo ko babyemeye doko bari bo bategekaga kuki babyemeye kuki babwiye bati mwega mugomba kwiga ariko bariya ntibagomba kwiga bakabyemera donc ibyo ngibyo ntisintu byumvikana ikindi nanone kandi njya numva bavuga ko bazana Bizimana akunda kuvuga ko ngo iyo revolution y'59 ngo ariyo yazanye jenoside ashaka kubishyira kuri bakayibanda ngo nibo bazanye ubwicanyi iyo myivurumbagatanyo nuko gusenyerwa nuko gutwikirwa ibyo nabyo byabaye ku impamvu zabaye nta zindi nta uyobewe ko ingabo z'umwami arizo zabanje kwica bakanyaruka na ba sese ndanyoye n'abandi na ba secyugu nibo babitangiye ntago rero ntago abahutu bigeze iyo urebye mu mateka usanga abahutu baragiye bahohoterwa igihe kirekire ntago abahutu bigeze batangiza intambara nkabo ahubwo habagaho ko igikorwa gitangizwa n'ingabo z'umwami n'abami noneho bakirwanaho ntago rero icyo nicyo mu by'ukuri do dushyize mu kuri tukajya mu doko habayeho doko justice ntibaho injustice wasanga rwose ibyo abahutu bakoze no muri 1994 nabyo tubigarukeho no muri 1994 mu by'ukuri iyo inkotanyi zidatera muri 1994 ntabwo abatutsi bari kwicwa kandi nk'uko wabivuze bagiye bagaragaza n'abari mu gihugu ko bari kujyana abana babo mu gisirikare bagaragaza ko bashyigikiye inkotanyi n'uyu munsi mu rwanda ugaragaje doko tuvuge nka FDR niyo izwi iteye cyangwa se uyu munsi akagaragara ko hari abantu bari gufatana abana babo mu rwanda babajyana muri FDR yabica iranabica deja nta nicyo banakoze ibyo ngibyo rero kuvuga ko ibyabaye ahubwo wasanga harabayemo no kuba batarabyitayeho na kare kose kuko ubundi ukurikije uko ibyabaga usanga kuvuga ko ngo hari abantu bayiteguye n'iki oya ntabwo ari byo ahubwo nk'uko tubizi nyine ni FPR yabiteguye iranabikreya ihanura umukuru w'igihugu cy'u Rwanda biriya biraba ariko ibyo byose ntago abahutu bigeze bahaguruka ngo bafate initiative yo kujya kwica abatutsi nta kintu babaye na mbere mu mateka yanjye narababwiye ko papa no ku muntu wambyaye mu by'ukuri mu buryo buri ni umututsi ariko njye niyumva nk'umuhutu kubera ko nari hehe mu bahutu ni umuhutu wanyakiriye kandi nanone mvukiriwe doko ku buryo nta n'abantu babimenye ntabivuze cyangwa se niyo batabimbwira ntari no kubimenya kuko naho navukiye iyo hataba abakuru banjye ngo babintuke bashake doko bashake kubinyicira bashake kugira gute nashoboraga no kutabimenya kuko namenye mfite imyaka 23
nuvuga ngo iyo haba nta bakuru banjye kandi babizi neza bari bakuze babinzi neza nashoboraga ko uyu munsi ntaranabizi kubera kuko iyo myaka yose kuko narayimenye ntabizi bigaragara ko ryari donc ababyeyi banjye bari baragize ibanga rikomeye kandi papa yari yara ya donc ya donc donc ntabwo yigeze abinyirika hamwe nuko yari afite n'abandi bana ariko ntiyigeze abinyirika ngo anyereke ko ancaguye mu bandi donc ubwo rero no kuvuga ngo ibyo byose rero nibyagendaga biba mu yindi myaka bibiri na plutôt 63 64 67 byose byagendaga biterwa n'uko hari igitero cy'abatutsi cy'inyenzi zigize ingenzi zabaga zateye zikica abantu noneho abandi nabo bakabikora mu buryo babona ari nka defense bigatuma nyine abantu bapfa bigatuma na papa wanjye agendamo ibyo ngibyo ni ibintu abantu bagomba kugira gute kumenya donc abantu muri ya rudahigwa wavuze ngo aho kucya gitera mujye mumenye waje mumenye ikibi mutera iriya ni ikintu cy'ingenzi cyane donc ifo kureba ikintu cyaba ni ukubera iki iyo nk'uyu munsi ujya wumva ko uyu mugabo nyine bavuga ibeshyira ngo ni minisitiri w'ubumwe ari uwa bamwe n'ejo ni kuri 20 ngo aherutse kubwira urubyiruko ko ko ngo abahutu banga abatutsi ngo kandi ngo byiteka mbese agahamya ko n'abavuka uyu munsi bazakomeza bakabanga bisobanura ngo abahamagarira abanyarwanda kwenga abanyana abahangara abatutsi mu by'ukuri kwanga abahutu nicyo aba ari gukora donc uriya sinzi ukuntu rero numva ko azahuza abanyarwanda uriya muntu ntashobora kuvuga ngo ni minisitiri w'ubumwe bw'abanyarwanda oya donc keretse niba ari minisitiri w'ubumwe bw'abatutsi ariko ntabwo ari minisitiri w'ubumwe bw'abanyarwanda kubera kuko iyaba ari minisitiri w'ubumwe bw'abanyarwanda ntabwo aba abasha kujya kubeshya amateka ameze kuriya ngo ajye no kubabwira ko ngo n'umunyarwanda n'umuhutu uvuka uyu munsi ari nta kabuza agomba kuzanga umututsi ibyo ni ibintu biteye ubwoba ni ibintu bikabije cyane ibyo ngibyo donc ayo mateka yigisha ibyo rwogoba ngo yigisha abanyarwanda ntabwo ariko bimeze na mbere hose abahutu barakandamizwaga barahetse bagira gute yego wenda abatutsi bo ntibajya muri iyo mijishi ariko byaterwaga n'impamvu yuko nyine n'ubundi ari abanebwe ntabwo bari bafite imbaraga zo kwikorera kandi nanone bari bakeya niyo nanone tuvuge nk'abahutu niyo baba ari abategetsi ntabwo bari guhaka abandi uretse guhaka bende wabo b'abahutu kuko nibo bari bafite imbaraga nabo benshi nibo bagomba kugira ibyo bakora bagateza igihugu imbere ntekereza rero ko mu by'ukuri nubwo bitari ibyo ariko donc icyo gihe twabonaga ko donc abatutsi barahakwaga ariko bagahakwa bajya mu bikari donc tuvuge urabona n'umuntu uyu munsi ufite abakozi mu rugo abakozi bajya mu mirima guhinga ntabwo ari nk'abakozi basigara batetse bakaza kugaburira bagiye guhinga abakozi basigaye mu rugo batetse bakora imirimo yo mu rugo baba bafashwe neza urumva watetse afite ukuntu donc arya no ku bya shebuja kubera ko yabimuteguriye mu gihe uwahinze ategereza ko bamuzanira byumvikane ko rero nubwo nabo harimo abahatswe ariko ntabwo bahakwaga nk'abahutu niyo mpamvu rero iyo revolusiyo y'59 yari ngombwa kandi abanyarwanda icyo bagomba kumenya ni uko mu by'ukuri ibyo Bizimana bigisha ko ngo Kayibanda ari we wazanye cyangwa ni abagitera n'abandi ajya bavuga amazina ngo ari bo bazanye ngo bigishe jenoside ngo kuva icyo gihe ni ukubeshya kuko n'ibyo abahutu bakoze byo gusenyera no gutwikira abo batutsi byatewe byakomotse kuko ingabo z'umwami zaje zica abahutu zihera kuri base amazina arahari baranaburanye ibi ni ibintu biri logike abanyarwanda babimenye baraburanye babacira imanza nabo baruke bavugaga bacira imanza na umugabo uri muri Amerika yibaye kandi yari umukuru w'ingabo z'ibwami nawe bamuciriye imanza ibyo byose rero ni ibintu abanyarwanda bagomba kumenya ko amateka kugira ngo igihugu cyubakwe ni uko amateka abantu bagomba kuyasobanukirwa noneho bakamenya amabi n'ameza ayo mabi bakayafata ibyemezo byo kutazayasubira bagakomeza mu meza ndetse bakubaka andi meza nibyo hari utuntu tubiri gusa nagira nkunganire cyangwa nkukosoreho gato icya mbere ni ibyerekeye kwiga mu maseminari yewe nize mu iseminari nanjye kandi amateka ya seminari ndayazi cyane kuko n'umubyeyi wanjye yari mu seminari kandi yize muri Grand Seminaire
mfite na liste y'abantu bize muri petit seminaire na grand seminaire bose kuva muri kuva mu gihumbi kimwe magana cyenda na cumi na mbese ababirigi bakigera mu rwanda n'igihe cy'abadage icyo gihe ntabwo hari ibyo kuvangura kuko seminari yari ya kiliziya kandi kiliziya ntabwo yari y'umwami ntabwo yari ubutegetsi ibyo bitaga kucumye ubwami n'abatware wajyaga mu iseminari ni uko yabaga yatoranyijwe akemererwa akayijyamo ahubwo iyo ukurikiye ukuntu nyine bagiye bajya mu iseminari buhoro buhoro habanje kujyamo abahutu kubera ko umwami Musinga yari yarabyanze yari yaravuze ati ntabwo abana banjye imfura zanjye ni ukuvuga mu by'ukuri abatutsi n'abandi bari bamwegereye ntabwo nifuza ko bajya mu kiliziya ntabwo nifuza ko banabatizwa ku buryo n'umukobwa we yari yarashyingiye Rwagataraka yari umutware w'iwacu umugabo we yamujyanye mu kiliziya aramubatirisha umwami Musinga aramuca avuga ati urangambaniye niba rwaya mwandikiye ndabifite ati utinyuke ungambanire ujye mu bintu by'abazungu ubatizwe noneho n'abana babaga bashaka wenda kujya mu iseminari nabo bakavuga bati ubwo umwami atabishaka ndashaka kuvuga b'abatutsi cyane cyane bo mu miryango ikomeye ntabwo bajyaga mu iseminari noneho biza kugeraho n'ubwo umwami yabirwanyije ariko hari abashefu nyine babitaga aba progressiste nka Rwagataraka cyane cyane abega Musinga n'ubwo mama we yari umwegakazi ariko yari umunyiginya naganiriye n'umwami Kigeli cyane ntabwo yakundaga abega yari abafite inzika ikomeye cyane naraza kumubaza ntese majesite ko bavuga ko papa wawe yabaye umwami kubera abega bamushyizeho aravuga ati ndabizi ati ariko banyiciye bene wacu b'abanyiginya yumva ubwo rero kubera icyo gihe ko umwami atashakaga kiliziya atashakaga ibyerekeranye n'abazungu byose abambere abapadiri ba mbere babaye abahutu mu by'ukuri n'abaseminari benshi noneho buhoro buhoro bakabona abana bavuye mu iseminari bazi ubwenge bakabona ndetse bashobora no kubona imyanya myiza bakabona abazungu babubaha kubera ko bari barize bafite nibo nk'iy'abazungu noneho abatware bamwe na bamwe n'abatutsi barebaga kure baravuga batari ko kuki twebwe abana bacu batajya kwiga hariya hantu nubwo bari bafite ishuri rya nyine ry'indatwa ariko baravuga bati mu iseminari turabona hari kuva abantu biga bakageza kure kuko indatwa cyari igice ntabwo bajyaga muri universite ntaho grand seminaire yari nka universite ni uku nguko noneho n'abatutsi bagiye bajya muri grand seminaire buhoro buhoro nyuma Rudahigwa abaye umwami nyine kuko yahise abatizwa ndetse u Rwanda arwita rwa Kristo umwami icyo gihe na ba Monseigneur Classe nyine uriya Fortunatus aguma kuba yaravuze ejo nubwo ntumvise ikiganiro cye nawe wamuvuze n'abandi baravuga bati kiliziya tugize Imana ikinjiramo abana b'abatware n'abana b'abatutsi bakomeye kiliziya yabigize ingufu ntabwo burya ari ugukunda abatutsi babikoreye babikoze kugira ngo kuko bari ubutegetsi bw'ababirigi n'abadage bari baravuze bati kiliziya izajya aho ubutegetsi buri tuzakorana n'abari ku butegetsi kugira ngo twicare dushinge imizi muri iki gihugu ni uko nguko noneho buhoro buhoro
abana b'abatutsi bagiye binjira mu iseminari baza kuba benshi bajya no mu gipadiri cyane kurusha abahutu. Noneho rimwe na rimwe Kristo mwami Francis nawe yavugaga ibyo muri iyo myaka yo kubwa Rudahigwa ntabwo avugaga mu myaka ya mbere imyaka ya mbere rero niko byari bimeze byagiye byevoliwa buhoro buhoro bo hari byinshi umuntu atakwirwa avuga muri iki kiganiro kuko njyewe nanjye naganiriye na data cyane hari ibintu byabaye mu iseminari muri za 37 n'8 basa n'abarwanira imyanya abahutu b'abatutsi Monseigneur Classe ndetse niwe waje kubihuhura atuma n'abari batangiye kugera kureba abahutu bavamo barataha ikindi ibyerekeye ushobora kuba wenda wibeshye uvuga nubwo ati abatutsi baba ari abanebwe ntabwo bashobora guhinga ntibashobora gukora ibi oya ntabwo ari byo erega bose ntabwo bari mu butegetsi bari bafite amasambu yabo bagahinga nk'abahutu ntabwo umututsi usanzwe yajyaga kubwira umuhutu ngo ngwino umpingire ku ngufu wa muhutu yabaga yagiye guhingira umutware n'umututsi ndetse ukennye akajya gutanga kintu uko babyizaga nawe yajyaga guhinga gucukura za ntuza imirwanyasuri n'ibindi byose ariko wenda hari ibyo atakoraga ariko baranakubitwaga nabo bariya b'abakene bafatwaga nka rubanda bafatwaga nka rubanda ku buryo ndetse hari abatutsi benshi hari munsi y'abahutu ntibakababeshye ngo abatutsi bari bakize abahutu bari bakennye aya ntabwo ngeyo mfite bene wacu b'abatutsi bari abatutsi bakennye atari ukuvuga ngo bakennye babura icyo kurya ariko batari bakize babagaho nk'abandi baturage bose abahutu n'abatutsi kandi babana gusa aho politiki iziye ishyaka rya runari noneho rikagenda naryo rikora kampanye ribwira abatutsi ko ari iryabo mu by'ukuri umwiryane naho watangiriye kuko niryo rya mbere urebye niryo ryatangiye gukora na kampanye yes ni ukuvuga rero ko mu by'ukuri hari ubwo bakwirakwiza amakuru atari yo gushaka kugereka ibyaha byose kuri ba Kayibanda ubwo tuvuze seminari ba Kayibanda bose se ntibize mu iseminari burya niho bari barabashije kwinjira bavayo ubwenge buhagije baba abarimu baba abanyamakuru bakore n'ibindi byose ibintu rero bakoze runari ikintu yakoze kibi cyane ni ukwangisha abanyarwanda umuntu witwa Kayibanda baramubeshye cyane cyane iyo ugiye mu mateka ukareba n'ibyo bamuvuzeho ibyo bamwanditseho ibitabo n'ukuntu yaba yaritwaraga ngewe nari nkiri muto ariko abantu bose bazi ko mu byerekeye umubano wa Kayibanda n'abatutsi nibo babanaga abahutu bakoranye politike ariko yari afite umuryango igice kimwe cy'umuryango we cy'abatutsi abari baramushyingiye kandi bamukunze nabo bakunze ntabwo yigeze ajya kuvangura amoko mu banyarwanda Kayibanda ni ukumubeshyera rwose ni ukumubeshyera gusa amaze kujya ku butegetsi bakamurwanya intara igashaka kumukuraho bagatera igihugu kuko yagiye nawe akaza umurego avuga ati bariya abantu kugira ngo batadusubiza aho twari turi tugomba kubereka ko natwe dushobora kwirwanaho nk'uko wabivuze rero hari abantu bagiye bapfa bagapfa kubera ibitero by'inyenzi inyenzi nazo zigakoresha nka biriya FPR yakoze nibuka ko muri 1964 hari amaliste yigeze gufatwa ariko yaturutse i Burundi no muri Congo na Uganda bakoze liste y'abatutsi bagomba gushakishwa kugira ngo babafashe mu gitero cyabo urumva rero iyo leta iguye kuri iyo liste yavuga iti burya twarinjiwe kanaka twakoranaga twari tumwizeye none akorana n'inyenzi nicyo cyatumye icyo gihe ayo ni amateka njye nahagazeho muri za 1674 hari abantu koko bapfuye ndetse abahutu n'abatutsi hari abishwe kube baregwa gukorana n'inyenzi
ibyo byarabaye ntawe byashimisha kubona abanyarwanda bicwa wenda banarengana bamwe bararenganaga ndabizi hari n'abafunzwe bakizwa n'Imana abandi bakizwa na Kayibanda kuko ikintu abantu batazi cyangwa abakiri bato nuko muri icyo gihe mu myaka ya 63 na 4 kuko nabo abantu batangiye kwicwa igitero ndavuga nk'iwacu ibyabaye aho bitaga mu Nduga muri za 59 twebwe ntabwo twabimenye ariko ku binyenzi zatera zigatera Bugarama zigatera mu Birunga zigatera Bugesera zigatera ziva Uganda izindi icyo gihe niho abantu koko bishwe abantu bishwe ariko ndakubwira ko ingorane za mbere zavutse nuko byakorerwaga muri province muri prefecture icyo gihe nta telefone yabagaho bashobora kwica n'abantu igihumbi i Kigali bakazabimenya byaracitse ariko nk'icyangugu ndabyibuka nabibwiye n'umuntu nawe wafunguwe atyo ariko wenda yari gupfa Kayibanda yageze aho arabimenya yohereza delegation igera icyangugu bamwe barishwe aravuga ati ntihagire umunyarwanda mwongera kwica ariko nk'ibyo byose bakabishyira ku mutwe wa Kayibanda ayo ni amateka tugomba kujya nta telefone yabagaho yabagaho icyitwaga telegrame tzf niyo bakoreshaga kera ariko rero umuntu ushaka guhemuka ntabwo yabanza kohereza telegrame ngo ugiye kwica cyangwa iki ndetse n'ababiligi bari babiri mu cyo gihe urumva rero ko abashaka gupfobya amateka y'icyo gihe bakavuga ko kuva muri 59 kuva kuri 62 kugeza 94 ngo nta Rwanda rwari rukiriho nayo mateka rero bamwe bakoresha ubavuga bati kubera izo mpamvu ibyabaye hagati ya 61 na 2 61 kubera demokarasi na repubulika 62 kubera ubwigenge kugeza muri 94 icyo gihe nta Rwanda rwariho ibyo FPR ivuga mu by'ukuri niko FPR ivuga bavuga ko nta Rwanda rwariho kandi ni ikinyoma dushaka kumvikanisha ko bemera ko abahutu bagomba kwemera bagakomeza bakabahika bagakomeza mbese ntibagire imitungo ntibategeke mbese akaba ari bo bategeka bonyine nibyo bashakaga icyo gihe nibyo uyu minisitiri wa bamwe bavuga ngo ni ubumwe nibyo avuga ko ngo aribyo byari byiza ntabwo ari byo ikindi wenda akongera akavuga ko ngo abazungu ngo mbere y'abazungu wavuga ko mbere y'abazungu ngo ariho ngo abanyarwanda bari bumvuze ubumwe ariko nabwo ntabwo ari byo kuko icyo gihe nibwo izo shidoko izo umwami yicaga agakiza ahubwo twavuga ko igihe abazungu baziye batumye uwo musinga atakomeza kugira ubushobozi nk'ubwo abamubanjirije bari bafite kubera kuko we ntabwo noneho yari agifite ubushobozi bwo kwica ngo akize kubera ko hari nyine abazungu hari abakorone batashobora kumwemerera ko yica abantu uko abonye ariko mbere abamubanjirije iyo bavugaga bati barakukuzanaga bagukiraga iteka umwami akakwica kandi akakwica nk'ibyo FPR ikora akakwica n'umuryango wose ibaze kuba wakora icyaha cyangwa bakubeshyera cyangwa ukanagikora noneho ugapfa n'umuryango ugapfa iyo ni ishyano ni ibintu bitari byo uyu munsi nibyo niyo mpamvu ngira ngo mbabona ko FPR ari ubwami bwihishe muri repubulika kubera kuko bakora neza neza ibisa n'ibyo abambere bakoraga abambere nabo barabeshyerwa ntabwo abami bigeze bakora nk'ibyo FPR ikora noya FPR iragenda ikibasira agasozi kica ikarangiza abaturage abana abaki yarabishe n'ubu biracyabica haba mu Rwanda haba muri Congo ntabwo abami bicaga rubanda ntibigeze bicaga abahinza cyangwa abami b'abahutu babaga bashaka kwambura imitungo amatungo nako bashaka kubambura amasambu bashaka
kubatwara ibyabo kugira ngo bahafate abari bo bahategeka. Ariko ntabwo umwami ntiyavuga ngo ubwo nahafashe ngo nimwica abaturage rwose yamara kubica se manpower akazayikura. No, ntabwo ariko FPR manpower iravuga iti nimubice tuzashaka abandi bazava Uganda, bazava Murenge, bazava Masisi, baze Masisi naho bakagenda bakabica bati tuzabona manpower tuzabavana mu Rwanda. Nibyo ntabwo FPR tugomba kwigereranya n'ubwami. Ubwami ntabwo burya ibwami bufite ibintu bibi ariko byari mu muco, twavuga ko ari umuco. Reka nkubwire nk'urugero, ntabwo ari ikiganiro cyabica hago wenyine, turi kungurana mu mateka, nicyo twabikoreye. Njyewe biriya byo guheka no guhekwa narabibonye kandi sindi uwo kera cyane, ariko ndibuka ko muri mirongo njye natangiye kwiga primary muri 56, urumva ko atari ejo hashize. Rero twari dufite shefu w'umuhutu, niwe wenyine wari umuhutu wari kuri liste y'abashefu muri mu nama nkuru y'ibwami. Shefu binini muri bandi 55 bangahe, eh muri bandi 55 bangahe bari ibwami nyine, niwe wenyine. Ariko tukagira abasushefu b'abatutsi. Shefu Biniga ntabwo nigeze mbona bamuheka. Sinzi ko bari no kumushobora kuko yari umugabo w'ibigango kandi munini, yari afite n'ivatiri y'impala icyo gihe deja. Ariko umusushefu wa hariya ahitwa Imururu yahoraga aca ku ishuri saa yine turi gukina ari mu ngobyi bamuhetse n'umugore we. Abaturage wenda byarabavunaga koko, ariko nta wavuga ngo wamudukize cyangwa ngo bamwange, bumvaga ko yewe sinamenye niba baranabihemberwaga. Ariko umushefu nyine bari barabigize umuco, yes, ariko utari wo doko nako kamenyero n'uyu munsi karahari doko uko kuntu nyine abantu bamenyereye ni nabyo bitumye uyu munsi batabasha kwikuraho ho FPR. Nuko nyine guhakwa babigize umuco, babigira umuco bumva ari ikintu gikwiye, urumva za privilege hari privilege bari bafite. Umuntu akumva ko mu gitondo ahaguruka ati ngiye i Kamembe cyangwa ngiye kukontorora hanaha, agahamagara abahutu bane ati nimuze mu mpeke, nabo bakaza bati nibyo mutware rwose bakamuheka. Ariko wenda bagendaga bajigingwa nk'uko bivuze, izo ni za privilege. Ni oya bashoboraga no kutajigingwa kubera kuko babona ko ariko bikwiye, babona banabye bashoboraga no kubyishimira, ariko mu by'ukuri akaba atari byo. Erega buriya hari igihe umuntu ashobora kuba akorerwa ibintu bibi ariko atabizi, ku buryo ashobora kuba kubimenya agomba kubisobanukirwa. Ariko iyo turebye neza kuki n'ahandi hari abami, hari ahandi hantu bahetse abami ahandi hatari mu Rwanda, ibyo wenda nibyo umuntu yazashakashaka. N'ubu baracyabaheka no muri za Benin, muri Cote d'Ivoire n'ahandi, hari ahantu rwose abashefu bagiterurwa, ariko bakabikora bumva ari umushefu wabo ubavukamo, umwana wabo wabaye shefu, bagize shefu. Kuko nko muri Cote d'Ivoire abaturage nibo bishyiraho umwana wabo, barangiza ubwo baba baramuteguriye intebe azicaramo, imitako yayo n'ibiki n'ibiki. Noneho hari n'ingobyi bazajya bamutwaramo, uretse ko ubungubu baba bafite amamodoka yabo. Ariko hari n'ubwo bamuheka iyo habaye ibirori. Ntabwo byari nk'iwacu, iwacu byabaga biri no kugaragaza ko bari hejuru y'abandi. Kandi abashefu, abo basushefu ntabwo babaga ari abana babo, ni abasushefu babaga baravuye mu Nduga. Ibyo mvuga ni iby'iwacu cyangugu. Ntabwo abasushefu, abashefu uretse Biniga nawe agomba kuba yari afite igisekuruza gituruka ahandi, ariko we yari nk'umwana wacu, ndetse ise yari afite urugo rwe, umukecuru we rwose najyaga nanjye kunywa ya mata, yari atuye haruguru ku gasozi.
kiwacu ariko agafatwa nk'umwana waho naho abo bandi babaga baravuye za Kibuye ndibuka ko umwe baje kumbwira ko yari mwene wabo na ba Jeannette Kagame yakomokaga ku Kibuye muri famiye yabo noneho yahagera ati ni mu mpeke urumva rero abaturage bavuga bati yego ni shefu niwe badutegetse guheka niwe batugize ariko si uwacu urumva ako kantu nako kabaga karimo n'abashefu kujya babaga abenshi babaga ari babyara b'umwami abandi ari abakwe b'umwami abonzi bose babaga bafitanye relation abandi ari baramube exactly nka wundi nakubwiye rwa gataraka yari mwene wabo w'umwami bari bafitanye isano ariko anarongora umukobwa wa Musinga urumva rero ko yari akomeye cyane kandi yari umwakagara niba ari umwakagara noneho yajya no kunoma abandi basushefu agashyiraho bakagara urumva rero ko icyo gihe kubwira umuturage wahetse umuntu ati tugiye gukora revolution ntuzongera kumuheka wenda akanavuga ati niba ntazongera kumuheka ahubwo nanjye azampeka nibiba ngombwa urumva amateka yacu aragoye ntawabatera amabuye ariko ndagira ngo nkubwire ko hari abantu bavugwaga ko barwanira kumuheka ubwabo bakaba babipfa bati ni njye uyu munsi ndamuheka wenda harimo twa faveri ntawabimenya dukomeze amateka ariko nyine ni ukugira ngo amateka ya kera ntituhayasuzugure hari byinshi bitameze neza ibintu byinshi ikindi rero batavuga kenshi ni kategori ntabwo abantu rwose bafatwaga kimwe mu mukiri bato ntibakababeshye nubwo batutsi bose batari bakomeye ariko ndagira ngo nkubwire ko kuvuga mu ruhame ko uri umuhutu byari biteye isoni zikomeye cyane twebwe rosansema yo kuvuga ubwoko bwacu iya mbere nakoze nari mu mwaka wa kabiri muri primeri nigaga mu mwaka wa kabiri noneho umwarimu kazi n'ahandi hose mu gihugu byarabaye ntabwo ari kandi icyo gihe urubaro ryari muri za 57 exactly none uyu munsi iryo kosa ryo kubaza abana bangungu ngo ubwoko bwabo bizimana ntabwo ubyumva uko wajya bihirikira kuri bakayibanda aya ntabwo ari byo rwose ngewe nakoze rusansema mfite imyaka 6 ubwo rero urubyiruko rw'u Rwanda rw'uyu munsi rumenye ko ibyo bintu bitatangiye ku bwa Kayibanda rumenye ko abakiri bato bakabimenya bakamenya ko biriya binyoma tutagomba kubyemera kandi gukora rosansoma nicyo gituma abavuga ngo nta moko abaho ngo nta moko yigeze ni ikinyoma gikomeye cyane byagenze rero reka ngusobanurire uko byagendaga n'abandi babimenye umunsi umwe mwarimu kazi wacu yaraje ati ndagira ngo uyu munsi dukore ikintu cyitwa ibarura sinzi niba ryari ryarigeze kuba ariko ndakeka bwari ubwa mbere barikora mu gihugu hose noneho akavuga ati maze rero uwo nzajya mpamagara izina rye yari afite lisite n'ahandi hose mu Rwanda byarabaye ati azajya ahaguruka avuga izina rye nako amazina ye avuge amazina y'ababyeyi be avuga aho akomoka avuge ubwoko bwe avuge no umunsi wa mbere icyo kizamini naragitsinzwe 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 rwose kuko njye nari naravutse mu miryango bavuga ngo niba evoluwe bariya nyine bize bakora ibukavu ibyo by'amoko ntabwo byavugwaga cyane ariko icyatumye amenya ko ari ikintu gikomeye ni uko umunsi wa mbere nyine nabwiye mwarimu simbizi rwose ibyo bibazo sinabasha kubisubiza ariko ni umwarimu kazi wari uzi famiye yanjye yakomokaga hamwe na mama ari bene wabo ndetse ariko yanga kumvugira yego kuko n'abandi bana buri mwana yirwanagaho agasubiza abana hafi ya bose bavuze ko ari abatutsi hafi ya bose kandi atari byo
abenshi bari abahutu rwose ariko bakumva ko nibavuga ko Mm. ari abahutu biteye isoni. Hari Noneho nanjye bukeye ndaza nti noneho ubwo nari nageze nyine mu rugo ndabaza nti ese ubwoko ni ubuhe, mwebwe amazina yanyu ni ayahe? Barambwira ko nabitaga papa mama. Noneho ndahaguruka rero nti nabimenye bya bindi wambajije. Mama yitwa nde, papa yitwa nde, ubwoko bwanyu ni ubuhe? Ndavuga nti turi abahutu. Ya papa papa abana bose baraturika baraba bakumva amenyo aravuga ngo aya ngo ntibishoboka, ntabwo muri abahutu, gura igicucu, ntabwo muri abahutu, umufite inka n'ibindi n'ibindi ntavuga kuko si ngombwa. Icyo gihe ntabwo bumvaga ko umuntu yaba atuye mu nzu ya kizungu, wenda niko kera bazitaga, ari umuhutu cyangwa akize kuruta sushefu. Yego, ndakubwira ko uwo munsi niho namenye ubwoko icyo ari cyo. Uhaguruka ukavuga uti ndi umuhutu, abandi bana bose bakagukwena bakaguseka. Natashye ndira ariko mwarimu yarabyanditse kuko yari abizi, yari azi abo turimo. Nyuma yaho rero ntabwo nongeye kwibeshya, ariko nkamenya na none ko ubwo buhutu wenda ari ubuhutu bwo ku ruhande rumwe, ko ku rundi ruhande hariho n'abandi b'abatutsi. Ariko ukumva kame ikintu cyatumye baguseka ukagikomeraho, ahubwo uvuga uti no, umuntu agomba kuba uwo ari we, akishimira icyo ari cyo, ntabwo ari ngombwa gusekana ngo nuko adafite ubwoko bw'indobanure cyangwa bw'abantu bari ku ibere. Abavuga rero ngo ngo Kayibanda cyangwa Habyarimana nibo bazanye carte d'identité imwamoko, barabeshya. Amakarita y'itata turacyayafite y'icyo gihe na mbere yaho, ni ukubeshya rwose. Urumva rero ko nk'uko bivuze, icyangombwa ni uko abantu bakoroherana, biriya Bizimana akwirakwiza arabeshya. Kandi Bizimana nawe igituma abeshya ni uko buriya nawe ugiye mu mateka ye wasanga harimo ibibazo. Justement nawe ntago na impamvu ubundi abantu bagira bagira imvugo nka ziriya zo kwigira cyane, usanga buriya ushobora gusanga abeshya ngo ni umututsi kandi atari we. Ashobora kuba ari umututsi, ariko rero abantu bamuzi kandi ni ukuri, yewe no kurerwa igice kimwe cy'ubuzima bwe yarerewe ku muntu wari umuparamehutu ukomeye, wari na minisitiri igihe cya Kayibanda, n'ibyerekeye amashuri n'ibiki byose, wenda afatanyije n'abapadiri. Bizimana uwo niyo wari umeze nka se, arabizi. Iyo yavuga ngo ntabwo bashobora kujya kwiga, Bizimana yize ate? Yize ate? None se yaciye ikuzimu. Donc uyu mushiki wa Rando, mushiki wabo nyine, ntiyize mu Rwanda se? Yize Butare, yose muri universite, none hajya gukomereza muri Amerika. Ntiyari umututsi se? Oh yes. None se bavuga ngo abatutsi ntibigaga, bavuga ngo ngwiki? Njya nibaza ejo buri si mu kwa kane kugiye kugera. None se uravuga mushiki wabo wabanje ukavuga Lando ko ariwe mukuru huko? Oya, njye ndavuga mushiki wabo kuko ariwe ubivuga nawe, kuko Lando we yigendeye kare. Namubwiye kuko kubera kuko donc ari mu bantu bavuga ko batigaga kandi we yarize. Na Lando yarize cyane, ahubwo nuko wenda Lando yarize rwose, kandi ntabwo iwabo bari abatutsi bakomeye, ntibakababeshye, bari ba rubanda basanzwe. No, hari benshi cyane bize, ntabwo nta nubwo ari ngombwa kubara, ariko rero ibinyoma ni byinshi kandi tugomba kujya tubinyomoza. Ndetse ariko n'ibyabaye nyuma ya 59 cyangwa muri 59 na nyuma nabyo ntabwo ari ntacyo bimaze kubihishira. Niba dushaka gukosora ibyabaye mu mateka y'igihugu cyacu,
nabyo tugomba kubivuga, nabyo tugomba kubivuga kuko nabyo nyine hari amakosa yabayemo. Hari amakosa yabayemo. Waba kuvuga aprosoma ya Gitera. Gitera iyo njyewe ngiye mu mateka nkakurikira amateka nkasoma amateka nsanga Gitera yakoze akazi gakomeye cyane kugira ngo tube twariga ubutoyi ingo yagihe akera gikoroneza yakoze Ni gakomeye nawe cyane. watangiye urebye urebye Gitera aprosoma burya niyo yabanje ndetse nahamya ko na Perezida Kayibanda atarashyiraho parmehutu nawe yakoranaga na aprosoma noneho ariko aza gusanga niko nkeka personalite ya Gitera ishobora gutuma ibintu byose bipfa kuko yari umuntu udatinya kuvuga yari umuntu ufite liberté d'expression cyane reka nkubwire nigeze kuvugana n'umwami Kigeli nzajya mukubwiraho rimwe na rimwe naramubajije nti burya taraba umwami Kayibanda wari ubazi ambwira ati nari mbazi rwose ati nari mbazi atari ko uwo twari tuziranye cyane ni Gitera we twaranasangiraga kuko Kigeli yigeze kuba umukarani iyo mvuga umukarani ndashaka kuvuga umukrerk w'umuzungu wagiye Butare abakarani ubu bahindutse bariya bagenda bakurura ibintu cyangwa basunika ingorofani icyo gihe ni umukarani clerk Kigeli rero kubera ko yakoraga i Butare yari umusore yari umwana muto yari afite imyaka 20 ndakeka ashobora kuba yataranayigize aho dayeyi noneho akajya kuganira harya kuri za hoteli turi hoteli z'i Butare akajya kuhaganiriza abantu arambwira ati Gitera twageze aho tuba inshuti akantuma no kuri mukuru wanjye ambwira nyine ko ashaka ko ibintu bihinduka biriya byo kuvuga ngo ngo aho kwica Gitera wiki kimutera Kigeli nizeye ko atambeshye we yambwiye ko ari we wa ni mission yagejeje ku mwami kuko kubera ko bakundaga kudiskuta ngo kandi akaba yari ameze nk'umujyanama wa mukuru we burya niko bigenda mu miryango nawe yari prince ariko nubwo atakuriye ibwami ariko yari yarageze aho bava muri Congo ahinduka umwana w'umwami n'ubundi yari umwana nubwo se yari amaze kwitaba Imana muri Congo ariko yaraje mukuru we aramwakira babanje kujya intuzi ikibungo kuko niho nyina yakomokaga kugeza rero aho yigiye yize za Nyangezi yize Butare nyine muri Astrida noneho ngo aza kubwira umwami ati hariya hari umugabo Gitera ati arashaka impinduka ntabwo muzamushobora rwose ati afite ibitekerezo byo guhindura ubwami bukavaho cyangwa se niba ubwami butavaho rubanda nabo bagahabwa agaciro noneho umwami ngo ararakara aravuga ati icyo kigabo ariko asa n'uvuga ati uwamudukiza umwami rudahigwa yari umuntu nubwo yari umwami w'umukristu ariko ntabwo yashaka kuva ku butegetsi rwose cyane yavanyweho n'abo ba rubanda nyine abo basore bari bashyushye noneho rero ngo Kigeli ndahindurwa icyo gihe yari ataraba Kigeli na Batiste ndahindurwa abwira mukuru ati ariko yarasabye rero ati aho kwica Gitera ati Gitera ni mu mureke ahubwo mwite ku kibimutera njye yarambwiye ati ni njye wabwiye mukuru wanjye iyo phrase noneho umwami aza kubibwira nawe abashefu nibyo ati abwira abashefu ati mwebwe mugamba namushaka kwica Gitera ahubwo nimwice ikibimutera nuko niyo verisiyo yampaye icyo gihe nari natangiye no kwandika amateka ye ndacyabifite nduba umunsi umwe wenda tuzabimenyesha abanyarwanda benshi noneho nza kumubaza ntese Kayibanda we
Kayibanda nawe mwarasangiraga ko nawe yari umuntu ukomeye yari umwarimu ariko akayobora na kinyamateka arambwira ati ati Kayibanda ati jamais ati ntiyavugaga ati Kayibanda yakoreraga hasi tukibaza impamvu atavuga menshi kandi tuzi ko afite influence mu bandi ati Kayibanda yari dangereux ati naho gitera ibyo yatekerezaga yarabitubwiraga nkeka ko aho ngaho rwose yambwije ukuri yarambwiye ati Kayibanda ntabwo washoboraga kumenya icyo atekereza kandi tuzi ko ari gukora propagande yo kugira ngo ubwami buveho icyo kintu nakwemeza ko niyo yari personality mu by'ukuri ya perezida Kayibanda na mbere hose umuntu utaravugaga byinshi ariko agacunga kandi agakora ibintu byose abamukorera abo bakoranaga bakagenda bimugaruriraho agakora amadosiye hamwe n'umugabo witwaga Munyangaje nawe nuko yari ameze yavugaga yari intellectuel wo kwandika donc kuvuga ngo bari abantu bashaka kwica Abatutsi ni ikinyoma gikomeye ndakubwira ko hafi ya bose Gitera simbizi ariko abakoranaga na Kayibanda bose abunzi bose kuko hari iwacu Cyangugu hari ba intellectuel bari baragiye bahimukira b'abanyenduga niko twabitaga bahajyaga kugira ngo babone akazi keza kubera ko mu Rwanda nyine babaga batabona imyanya bakwiriye kandi barize none baravuga ariko uwakwigira mu mujyi w'abazungu yimukiri wacu shefu wacu rero nakubwiye ko yari umuhutu bose akabaha amasambu direct ba Munyangaju abitwaga abankunda abagenzi abitwa ba Desire kandi n'ijabo abo bose bari abaprosoma uretse ko nyine nyuma bagiye kujya muri parme hutu ariko navuga ko aprosoma Cyangugu na Butare niho yatangiye hafi ya bose bari abanyabutare ariko babi Cyangugu bakora ibukavu noneho na ni kubera ko bakoranaga n'abazungu nta buhake babagamo bagenda bazamura nivo buhoro buhoro baza guhinduka abantu bafite ubushobozi kuruta ubwo abasushefu b'iwacu ku buryo wasanga nyine ba badatinya kuvuga n'amurya ni amateka ni amateka umuntu wari warize ariko akaguma nko ku gikongo icyo gihe yari muri Astrida ashobora kuba wenda atarabonye ubushobozi bwo kuzamuka maze rero tuganiriye kuri igihe cya demokarasi turaganiriye kandi tuvuze ko ayo mateka agomba kubahwa ayo mateka agomba kubahwa ntitutindeho cyane twavuye ku magambo Jean Paul Turayishimye yakoresheje kandi twavuze uko tubitekereza twubaka reka tuvuge andi mateka mu minota mike cyane wenda kuko turagenda tugana ku mwanzuro uyu munsi mu Rwanda habaye imihango yo kwibuka cyangwa guha agaciro cyangwa ku sinzi uko babyita ab'intwari aba intwari za FPR Inkotanyi abaye umunsi w'intwari mu Rwanda uyu munsi ku itariki ya mbere z'ukwa kabiri umunsi w'intwari urumva ko ni umunsi ukomeye cyane uwo munsi w'intwari ukora gute izo ntwari ni izihe ni bande bireba icya mbere ni umunsi w'umufaburikano kuko uyu munsi ni umunsi ubundi wakagombye kuba uba ku itariki ya mbere z'ukwa cumi igihe batereragaho igihugu ariko barabifaburitse kubera nyine amayeri yabo n'ibyo baba bashaka guhisha babizana muri uko kwezi mu by'ukuri nta kintu kigeze kiba muri uko kwezi cyakozwe n'Inkotanyi cyangwa se cyakozwe n'undi uwo ari we wese ni ukubara ngo uyu munsi ni umunsi bagize uw'intwari ariko by'ibifaburikano ubundi biba ari ibintu biri byo bakagombye kuba bo barawushyize ku itariki ya mbere z'ukwa cumi ariko kubera nyine
bya bindi byuriya mwami nyine w'u Rwanda kubera ko icyo gihe atari we winjiye mu Rwanda ku itariki ya mbere z'ukwa cumi ntashaka ko byitirirwa Rwigema ntago ashaka ko gaciro kitirirwa Rwigema uwo mwami urashaka kuvuga Paul Kagame Paul Kagame urumva ntago ashaka ko byitirirwa Rwigema arashaka ko byitirirwa we no kuriya mugabo ibintu byose byitirirwa abandi agerageza uburyo donc abyigize kure cyane agashaka ibintu bimwitirwa we biza mu izina rye niyo mpamvu rero uyu munsi bawushyize kuri ino tariki kubera kuko nyine muri mirongo urabona mu gihe gitoya ku itariki ya kabiri Rwigema yahise yicwa na bene wabo mu by'ukuri ntabwo yishwe n'ingabo z'u Rwanda nk'uko abivuga yishwe ku kagambane kubera ibyari byarateganijwe Rwigema atagombaga kwemera gukora ntago yari afite umugambi wo kuba yakwica abantu nk'uko bapfuye njya numva hari n'uwigeze kumwiha avuga ngo yari umuswa mu gisirikare kandi ubutwari bwa Rwigema n'ibintu tuzi yarwanye intambara nyinshi bo batarwanye muri za Mozambique n'ahandi nuvuga ngo Rwigema ari umusirikare kandi wize igisirikare kandi uzi igisirikare rero kuba yarahereye mu Mutara ibyo ngibyo nabyo bifite impamvu yabyo si ukuba ko ari umuswa ahubwo nuko hari ibyo yari yateguye bitarimo kumena amaraso nyine kubw'ibyo rero abantu kuba rero yarapfuye icyo gihe ariko ari watangije urugamba iyo niyo mpamvu Kagame yanze ko iyo tariki ya cumi yakwizihizwa kuko nyine byaba bivuye ku izina rye bije ku izina ry'undi kuko gihe yarataragira mu Rwanda yaratayobora FPR nta nubwo yari mu gisirikare cy'inkotanyi byibuze yarakiri muri Amerika ubwo rero nicyo cyatumye nyine gituma bashyizeho uyu munsi uyu munsi rero mu Rwanda nyine wabaye ntago numvishe amadiskuru yawe ngo numve ko ibyo bawuvuzemo ngo mbe nabigira icyo mbivugaho cyane ariko wenda nkurikije uko usanzwe mbizi nyine ni umunsi donc bibukaho nyine izo ntwari bakazivuga n'amazina bo noneho rero mu Rwanda bakawizihiza no ku buryo bw'agahato nagira ngo mbwire ko abanyarwanda ko ibintu byose mu Rwanda nta muntu munyarwanda ubijyamo kubera ko yabishatse kubijyamo kubera ko bimushimishije ahubwo abijyamo ku mbaraga bitaba atabijyamo bashobora kumufunga cyangwa bakamuca amafaranga y'ikirenga bo ubwo rero uyu munsi ni umunsi nyine wabaye uretse ko numvishe nyine ko ngo ari umunsi ushobora kuba wabaye atari mu gihugu perezida atari mu gihugu yagiye muri Amerika nibyo Jean Paul yahoze atubwira nanone nyine ntago nari mbizi ibyo nabyumvanye nyine Jean turayishimiye bo avuga ko yagiye muri Amerika yibaza impamvu yagiye muri Amerika kandi hari umunsi ukomeye nk'uyu nguyu bityo rero akavuga ko ari umunsi nyine nuko ari ikintu gikomeye cyane ko ngo we avuga ko nyine yagiye ngo kubera ifoto ariko bishoboka kuba yagiye nyine kubera izindi mpamvu zindi zikomeye bitari ifoto gusa bo kuba yata uyu munsi nyine avuga ko ari uw'intwari z'igihugu kandi donc avuga ko bawuharaniye ariko akaba yahisemo ko waba atari mu gihugu ibyo bifite icyo bivuze gikomeye kandi kitoroshye tugomba kwitega mu minsi iri imbere murakoze cyane nibyo izo ntwari ni zahindutse iz'abanyarwanda bose ndakeka niko babyita niba harimo abantu bateye igihugu rero muri 90 kugira ngo bitwe intwari intambara yaratumye haba jenoside ibyo nabyo ni ibintu umuntu yazaganiraho tukibaza koko izo ntwari bamwe muri izo ntwari bashobora kuba ari n'abicanyi ruharwa bamaze abanyarwanda nacyo ni ikibazo ubundi se ntago ubundi ubutwari bw'abanyarwanda kuva na kera urabizi ko no mu myivugo yabo mu myiherero yabyo byabo byari nkwice umuntu wa kanaka bo
kandi ibyo bintu nanone nyine by'ubwicanyi by'ubukozi bw'ibibi akabyitirira abahutu, ukaba uri umututsi ariko wakwirahira ukaba ngo nkwishe ndi umuhutu wa kanaka kandi uri umututsi. Ibyo ni ikintu nyine bagiye bazana bakayishyira ku bahutu kugira ngo bumvikanishe ko abahutu ari bo bicanyi, ariko ntago ari byo, ntago ari byo. Ikindi nanone ni uko bizwi ko mu mateka abitwaga intwari bari abantu bameze bate, nubu barabivuga abo ngabo doko abambikwa imidende 21 doko ukuntu bagenda bazamuka mu nzego, utyo byaterwaga n'abantu babaga bishe kaba ati wowe niwica abantu bangana gutya urambarira ikamba rimeze uko nguku. Donc ibyo byose ni ibintu nyine ibyo bita ubutwari, ahubwo ni ibintu ahanini by'ubugome, kuko ubundi njyewe ntekereza ko umuntu wagombye kuba ari intwari ni umuntu ufite wagombye kuba afite icyo yakoreye igihugu kandi cy'ingirakamaro kigaragara. Ntabwo umuntu yagombye kwitwa intwari kubera ko yishe abantu benshi, ntabwo wagombye kwitwa intwari wenda uvuga uti wenda ukavuga uti Habyarimana yari intwari kuko mu butegetsi bwe twabonye imihanda igeretse ku yindi. Iyo tugereranyije turebye umuhanda uriya muhanda nyine unyura munsi y'Umuhima ukomeza ujya Nyabugogo ku Kinamba, donc uriya muhanda iriya mihanda ibiri donc bayubaka twarumiwe tuba ati twagitegeye kugira imihanda igeretse ku yindi. Ibyo ngibyo wenda avuga uti hari igikorwa yakoze cy'ubutwari yakoze iki ngiki yubatse za centre de sante, ibyo twabaga ati ni ubutwari. Mbese umuntu yakombye kurata ubutwari bw'ibyo yakoze bigaragara kandi byagirira abanyarwanda akamaro, n'uyu munsi wenda tuba tuti hari igikorwa kanaka yakoze kandi cy'ingirakamaro. Wenda tuvuge nk'urugero nka Kabuga, kuki batamushyize mu intwari kandi bafite inzu ye bashyize doko babamo nk'abapolisi doko ubungubu iri kubafasha iri ataje yo ku Muhima ubungubu barayifite. Uratera urwenya hari none se ko uvuga ngo ntacyo bakoze, kandi bavuga ko bubatse ikibuga cy'indege cy'i Kanombe kiriya cyera cyitwaga Gregoire Kayibanda cyabaye muri yacyubatse. Nibo bacyubatse se niko basigaye ibyo babwira abanyamahanga niko babivuga, niko babwira abanyamahanga ariko ntago ari ukuri. Ibyo ni ibinyoma. Ikibuga cya Gregoire Kayibanda ari nabyo bigaragaza n'ubugome bwabo bukomeye cyane, ahubwo n'urwango bo bafitiye abantu utamenya aho barukura. Umuntu yibaza ukuntu bafashe, nta nubwo ari ifoto ya Gregoire Kayibanda yari yanditseho n'izina ryari yanditseho, ariko bafashe inyundo bamenagura nk'aho bakubita Kayibanda koko. Donc ibyo bintu ni ibintu biteye ubwoba, ni ibintu by'akandare. Iyo urebye ukuntu bagiye gutaburura umurambo wa Mbonyi Umutwa uyu munsi tukaba tutazi aho ari, biriya bintu ni ubugome, biriya bintu ni urukozasoni. Ibyo byose abakozi ibyo ngibyo uyu munsi babita intwari cyangwa se bazabita intwari ejo, ibyo ni ibintu bitari byo. Ikibuga cy'indege turabizi neza kugira ngo cyitirwe Gregoire Kayibanda, nuko Habyarimana yari amaze kucyagura ariko akitira Gregoire Kayibanda koko cyari cyarubatswe ku bw'Akayibanda. Donc akitira Gregoire Kayibanda icyo gihe ndibuka ko acyagura yaracyaguye kokorode yarizanye mu perezida kokorode ndege yirukaga cyane y'Abafaransa yarizanye mite do bitegurirwa inama ya indi y'umuryango w'ibihugu bivuga ururimi rw'Igifaransa. Rero iyo ndege yirukaga cyane iyo bakire kiri kwa mbere ntabwo yari igomba kurenga ikibuga kubera umuvuduko wayo. Bamaze kucyagura ikibuga cy'i Kanombe cyatangiye kwakira indege nini cyane, indege nini cyane ziremereye nta kintu bacyongera. Iriya aerogare yubatswe ku bwa Habyarimana kuvugurura, hari ikindi bayikozeho. Aerogare yo nayo ntabwo yabagaho, habagaho akazu gato buryo iriya rugari nshya nyine ya Gregoire Kayibanda ni inzu nshya bubatse rwose ni igihe cya Habyarimana. Ndabaga njye nayikozeho yubatswe na kampani yitwaga Auguste Rabetu, uranyumva? Urumva se yesi. Njye nkiva mu ishuri niho nabonye akazi bwa mbere
Bomba. none abonye akazi bwa mbere donc ba iriya yubatswe muri za 75 yari irimo kubakwa na gatandatu aho ngaho yari cyubakwa urumva neza Ibyo nabyo tuzabiganiraho kuko ni ibintu bikunda kugaruka kenshi mu Rwanda bavuga ko kera nta cyakozwe ko ibyubatswe byose byubatswe kuva muri 1994 ariko wajya kureba ugasanga wenda nk'umuhanda wa Kigali Ruhengeri Gisenyi barakoze ka embranchement gato kahava kajya ku misozi ni byiza kandi nibyo ntabwo ari bibi ariko umuhanda iriya mihanda yose oya imihanda principale yose ihuza ibihugu yose yubatswe ku bwa Imana uyu muhanda bakoze n'uyu nguyu unyura mu Bugesera w'i Bugesera nawo bafashe igihugu byari muri pla donc byari muri gahunda ya leta ariko ugomba kuzubakwa iki gihugu hari niyubatswe igihe cya Kayibanda naguha urugero nakubwira ko nka kiriya kiraro gihuza u Rwanda na Tanzania ni igihe cya Kayibanda aha uriya mu muhanda uva mu mujyi Kigali mujyi Kanombe wubatswe mpari naye ntararangiza amashuri ariko nari mpari wubatswe igihe cya Kayibanda ndetse hariya bita peyaje burya habaga peyaje nk'izi z'i Burayi kubera ko ni amafaranga u Rwanda rwari rwarigurije mu mahanga noneho baravuga bati kugira ngo tubashe kwishyura amafaranga twagurijwe reka dushyiraho peyaje noneho azajya ajya kuri konti ndumva ari banki mondiyale cyangwa sinibuka bari bayatugurije peyaje yari ihari yubatse mu muhanda abamanuka bajya i Kanombe bakishyura abava i Kanombe baza mu mujyi bakishyura kugeza igihe baje gushaka atari ngombwa ko babashije kwishyura iyungurizo iriya mihanda mu mujyi wa Kigali buriya hariya mu Kiyovu hari amazu atarenga atanu hari hoteli Kiyovu 70 yari ihari hakaba na hahandi bakina ba Babiligi bari bafite club yabo yo gukina hakaba na home y'abakobwa hakaba ariko ahandi hose hari urutoki na Kimihurura nk'uko muyibona Kimihurura nayo yari urutoki rwose abantu bajya i Kanombe ku maguru abagenda n'amaguru abandi bakagenda nyine mu modoka nk'uko twari twabivuze mu kanya tuvuga tuti uriya muhanda wa Kanombe nawo ni uwavuba ariko ntabwo ari vuba cyane ntabwo wubatswe na FPR Inkotanyi Bwana Budara rero ndakeka ko agize ikibazo cya network cya internet agarutse byaba byiza tukarangizanya ariko kandi natagaruka ikiganiro cy'uyu munsi cyarangirira aha tukazakomeza ubutaha ngira ngo ejo narabisobanuye bihagije Abdallah Bicahaga tuzadukorana ibiganiro by'amateka kugira ngo twibukiranye ibyahoze imbere ibyakozwe hagati aho ni nuko ibintu byifashe mu gihugu cyacu kugira ngo leta ya FPR ikomeje itubeshya ikabeshya cyane cyane urubyiruko ikaruyobya irwumvisha ko u Rwanda rutabagaho hagati ya 1962 na 1994 ko ibyo ngibyo ari ibinyoma bikomeye cyane ko ahubwo ibintu byinshi byubatswe muri kiriya gihugu n'icyo gihe byubakiwe yubatswe n'abazanye ubwigenge yubatswe n'abazanye repubulika yubatswe n'abazanye demokarasi mu gihugu cyacu kubatesha agaciro rero kubagabanyiriza agaciro no gupfobya amateka yacu turabyanze ntabwo dushobora kwemera ko ibyakozwe byose n'abanyarwanda bitangiye rubanda bakubaka kiriya gihugu bakivanye mu bihuru ababirigi bari barusizemo ntabwo twakwemera ko ingoma ya FPR ikomeza kujya ibatuka ibapfobya ibatesha agaciro nicyo gituma twasanze njyewe n'umuvandimwe Bicahaga ko twajya dukora ibiganiro ko kudusobanura amateka ndabashimiye cyane Bicahaga agomba kuba yahuye n'utubazo ariko ndabona wenda agarutse nyamara ni hahandi turi hafi gusoza ikiganiro cyacu sinzi impamvu ariko bitaza Bicahaga niba ubonetse wakwinjira
ikomera cyane nari ndi gusoza mvuga nti ugomba kuba agize ikibazo cya network reka noneho ngo usoze niba mikoro yawe ikora neza reka ndebe nagarutse oke wavuga noneho dusoze kuko umwanya wari umaze twarondogoye ariko ni ukuvuga ko nawe utangiye gusaza nkanjye tujye turondogore twiganirire kugira ngo usoze iki kiganiro cy'uyu munsi nari maze kuvuga ko tutazemera ko amateka y'igihugu cyacu akomeza kujya apfugwa ko tutazemera ko abakoreye igihugu cyacu bakakivana mu rwobo cyari kirimo bakazana amajyambere bakazana demokarasi na repubulika ko tutazemera ko bakomeza kujya babatesha agaciro oya tugomba donc umwe w'abanyarwanda twese nta usigaye inyuma twakagombye kubashyira kugarura ubwenge bwacu tukabushyira hamwe icya mbere tukamenya ko dufite igihugu kimwe ikindi tugomba kumenya ko umukuru w'igihugu abumwe ntago miliyoni 16 zose zishobora kuyobora igihugu ntago bishoboka bo icyo kindi tugomba kumenya ni uko tugomba kugira urukundo rw'igihugu kurusha uko twikunda twebwe ubwacu donc aho uriyo kugira ngo abantu baharanire inyungu zabo bwite bagerageze guharanira inyungu za benshi za bose ikindi tugomba kumenya ni uko ibyo bijyanye ngo n'ubwo bwoko ubuhutu bw'ubututsi ni ibintu byakagombye kuduhuza ntabwo ari ibintu byakagombye gutuma dushwana ntabwo byakagombye gutuma twicana ntabwo byakagombye gutuma turyana ahubwo ni ibintu byakagombye gutuma twuzuzanya kuko twese turakeneranye umuhutu akeneye umututsi umututsi akeneye umuhutu kandi abo bose bakeneye umutwa kuko usanga muri bose hari ibyo umwe atakwifasha undi adahari ni ngombwa rero ko tugomba gufatanyiriza hamwe kugira ngo twubake igihugu donc icyo umuntu yakwibaza ubungubu ahubwo twakwibaza ngo se u Rwanda rwigeze rugira koko doko abanyarwanda twigeze tugira igihugu koko giduhuza nk'abanyarwanda twese icyo nicyo kitigeze kibaho kubera koko kuva ingoma zose uhereye ku ngoma za cyami kugeza kuza repubulika doko usanga nyine hari abavuga bati twe twatsinze twe dufite imbaraga twe twatsinze ugasanga barashaka gushyira abandi ku ruhande ibyo rero ntibyagira ngo uyu munsi abanyarwanda uyu munsi dutangire dutekereze noneho ko nyuma ya FPR inkotanyi tugomba kubaka u Rwanda duhuriyemo twese nk'abanyarwanda dufatanije nta kwishyira hejuru ngo twumve ko hari abeza nk'uko nyarumva bagishyiraho indirimbo zabo ngo nibo beza ngo Imana ngo yabaremye ngo yarabitondeye ukagira ngo abandi yabaremye itabyitondeye ibintu byose byo kwibona no kwirata no kwikuza nibyo byashenye igihugu bigomba rero kurangira abantu bakumva ko umuntu ari nk'undi tukubaka igihugu gifite kigendera ku mategeko ibyo kuba ngo abantu bakundane ntabwo ari byo ngiyo sinjya mbivuga kuko gukundana biterwa n'impamvu dore ko umuntu akunda undi kubera ibyo bavuganye kubera uko bakoranye kubera uko baganiriye ntabwo umuntu apfa kuvuga ngo arakunze gusa ariko umuntu ashobora kubaha umuntu amategeko nubwo waba umwanga ariko hakaba hari amategeko amuproteja atuma utamubangamira hari amategeko atuma ibyo akora agira ubwisanzure kandi ubwo bwisanzure bwe bukaba nabwo bufite umupaka wo kutabangamira abandi ibingibi nicyo gihugu nge nifuza ko twatangiye gutekereza uyu munsi dufatanyije n'abanyarwanda iby'imico twamenyereye byo kumva ko ngo hari abatakwemera demokarasi kubera ko ngo yaharaniwe n'abitwa abahutu abandi nabo bagakomeza kuvuga bati natwe ntitwakwemera abantu b'abatutsi kubera ko baduhatse igihe kingana gutya ayo ni amateka tugomba kumenya tukayumva ariko tukavuga ngo aya mateka yagiye adushyamiranya dupfa ibingibi noneho tugomba kubaka andi mateka noneho atuma tutarwana ahubwo twuzuzanya twubaka igihugu biratangaje kuba abantu
ubungubu Leta y'u Rwanda ishobora kujya ikagura imbunda nyinshi igambiriye gusa ngo gukumira Abanyarwanda nkabo ngo batagaruka mu gihugu cyabo. Ibi ni akaga, ni amakuba. Wakagombye kuba ugura izo ntwaro ari zo kurinda umupaka ariko atari zo gutangira bicaga ngo ataza mu gihugu. Donc atari gutangira umunyarwanda nkawe ngo ataza mu gihugu. Ibintu byo kuvuga ngo kanaka n'umwanzi w'igihugu ibi tubikureho. Nta muntu ushobora kwanga igihugu cyamubyaye ntibishoboka. Cyokora umuntu ashobora kutumvikana n'ubutegetsi bitewe n'uburyo buri kumukandamiza. Ibyo ryo byabaye muri 59 yemwe nabyo byagiye biba no mu bindi bihe kugeza muri 50 na 90 na 90 abantu kubera ko bavuganaga wenda barimo batisanzuye mu butegetsi bakaba batereka dufata imbunda tujye kurwana. Ibi rero nibyo tugomba kurenga kubera kuko icyo gihe cyose ibyo twagiye dukora twagiye tubona ingaruka zabyo zitari nziza. Icyo nagura Abanyarwanda nuko icyo intambara yakemuye amahoro yagikemura kurushaho. Ariko simvuze nanone ngo abantu bazakomeze gutegereza nibabona uburyo bwo kwirwanaho bakoresha n'izo ntwaro kubera ko tugerarewe kandi bigaragara ko demokarasi nyine mu Rwanda itashoboka. Ariyo ya demokarasi Jean Paul Onde yavugaga ko idashoboka mu Rwanda kuko n'umwami Kagame yarabivuze ko demokarasi idashoboka. Ya nyine ntabantu ntabazava ku butegetsi byaba mu buryo bwa demokarasi cyangwa bw'intambara cyangwa bw'iki ibyo yavuze ko bidashoboka. Ariko wenda bwa demokarasi bwazabukumira aranabukumira ariko hari ubundi buryo atashobora gukumira Abanyarwanda dushyize hamwe. Ubwo buryo rero atashobora gukumira mureke tubushakishe ariko kandi hajyeho ingamba z'uburyo igihugu kizayoborwa ejo. He kuzongera kuba abantu bafata igihugu ngo bongere gufata igihugu bamena amaraso cyangwa se biharira ubutegetsi nk'uko ubungubu bimeze uyu munsi. Tugomba kubaka igihugu mu by'ukuri Abanyarwanda bose bibonamo, tukubaka igihugu mu by'ukuri twese dufite ubwisanzure muri cyo, umuntu avuga ibitekerezo bye atabizira kandi abantu bakamenya kubaha ibitekerezo by'abandi. Ukamenya ko kuba tudahuje ibitekerezo ntari umwanzi, ahubwo tugomba kuvuga ibyo ntekereza ukavuga ibyo utekereza none ibyo bitekerezo tukabiheraho byubaka igihugu. Nicyo narangirizaho ubundi insha Allah Imana ibishaka tuzakomeza ubutaha. Murakoze kandi murakaraba. Murakoze cyane muvandimwe Bicahaga kandi ibyo uvuze ndabishyigikiye rwose kuko nta muntu ushobora kuvuga ko arusha abandi ubwenge cyangwa kumenya uko ubutegetsi bwubakwa cyangwa kumenya uko ubumwe bwubakwa. Nta muntu ufite uburenganzira bwo guca umurongo ngo hariya ruriya Rwanda rwa kera ntirwari u Rwanda, mu Rwanda ni twe. Nta ufite uburenganzira bwo kuvuga ngo abagiye mu mahanga bahereyo. Nta ufite uburenganzira bwo kuvuga ngo ngiye kugura intwaro za kirimbuzi ntera ibihugu by'abaturanyi kuko burya nabyo ni ibyaha. Ni kimwe na jenoside buryo gufata intwaro ugatera igihugu cy'abaturanyi ugatangiza intambara. Buryo watangiye jenoside ishobora kuza ikakurenga ikaba kubera ko watangiye intambara itari ngombwa ukayikorera abaturanyi ukayikorera abaturage mu gihugu cyawe. Ndagushimiye cyane rwose kuba watugejejeho ibyo bitekerezo kandi ni ibitekerezo byubaka. Ahubwo nizere ko abandi bene wacu b'Abanyarwanda duhuje ingamba turi hamwe mu mahanga cyangwa se mu gihugu bazajya bumva ibitekerezo utanga. Nibyo wazize nicyo cyatumye uhunga igihugu cyawe kubera ko bakubuzaga gutekereza no kuvuga igitekereza. Nifuze rwose ko ibiganiro tugira n'amasomo tuzajya dukuramo duhererekanya ntabwo ari iby'umuntu umwe byazagira icyo bitumarira mu mishinga dutegura z'u Rwanda rushya, u Rwanda rwabera bose, u Rwanda rwaturamo bose. Nibyo tujya tuvuga tuti u Rwanda ni inzu rusange, inzu Abanyarwanda cyangwa abana b'umuryango runaka bahuriramo. Nta ufite uburenganzira bwo kwirukana mugenzi we cyangwa umuvandimwe we. U Rwanda rugomba kuba inzu rusange tugaturamo nta ubyigundi tugasangiriramo.
yagira barira hasi abandi bakajya kwicara ku meza kuri table d'honneur. Ni rwo Rwanda twifuza cyangwa n'abanyarwanda benshi aribo bifuza. Nongere ngushimire kandi ngusabye kuramutsa n'abandi bose muri kumwe uti ijwi ry'ibiyaga bigari batashya ahasigaye abakeneye kujya baza kutuganiriza nabo bose azadushake tubinjize muri studio babaze bicahaga ibibazo cyangwa nabo babaze ibibazo tuganire bya kivandimwe dutere imbere hamwe. Urakoze cyane muvandimwe. Murakoze cyane, murakoze cyane.